nongeye gusuhuza abakunzi ba Bambe TV by'umwihariko sibyo Patrick amazina sibyo ni Kababa cyangwa tuze Jean d'Amour. Rero hari abantu nyine bari kutubona mu ishusho nyine bari kutubona sibyo sibyo ubuzima se bubaho ubwanjye niko bumeze ariko hari n'abandi tubuhuje twese ubuzima bwacu niko bumeze sibyo ubuzima bwo ku muhanda asa abantu bo ku muhanda nyine tubayeho gute ase twagowe dute sibyo hari benshi cyane batwirengagiza muri ubu buzima sibyo kuko riba ukuntu dusa sibyo ndakeka nta wantuma ku muhanda abagwa amafaranga 5,000 ngo cyaro baravugaga ngo meze nk'ikiju. Okay, so ubwo buzima rero uyu munsi guhera uyu munsi nibwo buzima tugiye kugaragaza kugira ngo nyine tubereke ko hari abari ku muhanda bararenganye sibyo twaje ku muhanda atari twebwe sibyo nk'ubuzima butuzana ku muhanda sibyo mu gusaba kwacu ntago dusaba nyine by'intambara ariko iyo bikaze nyine umuntu akoresha ni Yesu umuntu akoresha intambara. Rero icyo tubwira abantu cyo ni ukudukurikirana cyane kugira ngo ubuzima ase bugera aho buva bugera naho bugera sibyo ahantu hose ku muhanda ikibazo cy'abana bo ku muhanda babaye intuza baba murengera n'abayobozi babavugaho cyane ngo abana bo ku muhanda sibyo hari n'abavuga ngo si umwana kucyo atagiye kwiga agaheruka bivuga gutyo nta kindi kintu yakamufashije sibyo. Rero ubwo buzima nibwo dushaka gutangira kubabwira guhera uyu munsi kugeza nyine mumenye ukuri kw'abana bo ku muhanda. Icyo kintu ngiye nashaka kubwira abanyarwanda bankurikiye guhera uyu munsi nanjye ikintu nababwira ubuse nyine ni ngiwe boyfriend Patrick musanzwe muzi umuhungu w'umuhanga aho bahunga sinjya mpunganega impangu mpangara murenze impinga sinjya mpunga muhahaga nubwo butawo ari nkatoye ninjye muhungu mwiza umwazo mwiza mwese mwisumwere nta bimwira nta n'umwate wo kumwaza ndi umwami utari umwana ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wawe amimwe kwitama ndi umuhungu wa rugaba ugaba kandi akagabira ntawe umugabira akagabira muzadukurikira ntacyo rushaka kukatinga nawe